Nikusha, ukwenzi. Wikuruka vuba hano. Uri kujya heze. Yego papa. Nagezeyo noneho ndikubona injenyeri ahari. Katuvugane ndaza kukubwira. Sawa. Mwekwe tu mikapura taje akazi mukara wange ariko sha ubundi ubundi bwanjye mfa imbere ubuzaye na fama si ukubise umwana wa bose aho ukomere ntabwo nari nzi ko muri aha ba bose muri aha ariko aba ba injenyeri ubundi babakura urenje ni wowe injenyeri njyewe injenyeri n'abaranzi diplome yawe iriho ngiri hari yizana hano dore ngiri rwose diplome yawe wize constitution soma neza birahari ikikomba nari icyemezo cy'abantu baherutse kugira soma neza birahari uri kubona ko angaha byaje ako biroroshye ubundi papa yarashaka umuntu uherutse kuva muri iyi minsi ubwo rero tujya ku rutonde akaraka ntabwo nabwo tujya ku rutonde ladies and gentlemen ndagira ngo mukore subscribe kuri God Doings Media nimukore subscribe muzamudufashisha thank you